fasha uyu mwanya ngo mbashimire mwebwe mwese muri iyi minsi mwafashe umwanya mukanyandikira mukampamagara cyangwa se mugakoresha imbuga nkoranyambaga mu mpumuriza ndagira ngo mbabwire ko nkomeye kuba ndaho ndi uyu munsi simpanuka ni gahunda y'usumba byose mwese mwihutiye kumbera kabando yige natukagwa ko ndo akagore gato kava mu bajenero suderi kandi kazarangira nabi twese turabizi ko umuremyi wacu niwe mugenga ubuzima bwacu imvugo nk'izi nizi tugaragariza ku bwiyunge mu banyarwanda bukiri kure kuko abanyagihugu biyunze ntabwo habaho igice cy'abacurirwa ko bava mu miryango y'abakoze amahano ko badafite uburenganzira kuyobora igihugu byaba byo cyangwa bitaba byo abava mu miryango yahiye ku igihugu cyacu icyahandi gatozi nk'uko itegeko shinga ribitubwira ntawe ugomba kubiryozwa nifuje kubabwira nk'abanyarwanda kwa mahoro nyayo tuzajya kura mu kubaka igihugu kigendera ku mategeko kuko itegeko niryo rigomba kutubera ingabo idukingira ikibi cyose cyasubiza igihugu cyacu mu icuraburindi kwiyubaka nka une nation tuzabishobora gusa ariko twemeye kugengwa n'itegeko nshinga twitoreye ngo ritubere urumuri rumurikira buri munyarwanda imbaraga z'intwaro zica sizo zadufasha kwiyubaka nka une nation ahubwo itegeko nshinga n'andi mategeko ayishingiyeho nta mpamvu yakagombye gutuma hagati yacu nk'abanyagihugu dukomeza kwishakashakamo inzika n'inzigo igihugu duhuriyeho ni ikintu kinini cyane kiruta umuntu uzagahita ariko igihugu kigahoraho buri wese rero akwiye kwibaza ati nzasiga nk'uruki imusozi urugiruko rwacu ntirukwiriye guhamagarirwa guhangana rukwiriye guhamagarirwa gushaka icyiza kiri mu wundi akaba ari cyo cyubakirwaho dutegura ejo hazaza h'igihugu cyacu imbuga nkoranyambaga zigomba gukoreshwa dushaka icyatuvana mu bukene twungurana ibitekerezo by'uko twarushaho kwiteza imbere dukorera hamwe kurusha uko ziba imbuga zo kudutanya kandi turi bene kanyarwanda nakunze kuvuga kenshi kuvuga ibitagenda si ukurwanya ubutegetsi si ukwanga abategetsi b'igihugu cyacu ni ukuba ku ruhembe rwo kugira ngo abayobozi b'igihugu cyacu batirara bakibwira ko twageze iyo tujya kandi urugendo rukiri rurerure nitureke inzika n'inzangano ngo zidufunge amaso turunze ukuri tubwirwa abantu kudahuza ibitekerezo ntibivuga guhanganisha ibitutsi no gusebanya dukwiye kwitoza gukora politiki irimo ubwubahane tukagendera ku makuru atarimo inkuru z'amakabyankuru cyangwa inkuru mpimbano politiki igendera ku nkuru mpimbano ishobora kutugusha ruhabo bigatesha agaciro uyikoreramo iyo ukuri kugiye ahagaragara nkunze kubivuga uburere natojwe harimo kubaha abanduta n'abayobozi cyane iyo bari mu buyobozi bwo hejuru bw'igihugu niyo mpamvu usaba abayobozi b'igihugu cyacu kumva ko kunenga politiki yabo igihe hari ibyo mbona bitagenda ari ukuzuza inshingano n'uburenganzira mpabwa n'itegeko nshinga si ukububahuka nta n'inabi mbifuriza ntawe nifuriza kuzarangiza ubuzima bwe nabi ineza igomba kuganza inabi muri iyi minsi ari ibihugu bidufasha mu bijyanye n'iterambere mu gihugu cyacu ari itangazamakuru ndetse n'abanyarwanda batekereza kuri ejo hazaza muri ibi bihe bishize byari ibyo kwiyamamaza ku bashaka kuyobora u Rwanda bakunze kugaruka ku kibazo cyo kwibaza bati mbese nyuma ya Perezida Kagame bizagenda bite icyo kibazo yakibajijwe birenze inshuro imwe mu kiganiro aherutse guhitangazamakuru ubwo yasozaga kwiyamamaza kuri njye nsanga igihugu cyacu gifite abantu bajijutse bigishijwe n'amateka y'icuraburindi twanyuzemo ndizera ntashidikanya ko bashyira imbere mu gaciro tugasigasira ibimaze kugezwaho byiza mu gihugu cyacu tugakataza twiyubakira igihugu cyacu tukarwanya ikibi cyose ibitaragezweho tugahuza imbaraga tukabyuzuza ariko umunyarwanda wese afite mu ruhare umunyarwanda wese afite mu mwanya wese ahabwa n'itegeko nshinga u Rwanda rw'uyu munsi nta muryango ukivukana imbuto ngo abe ari ufite umwihariko mu kuyobora igihugu itegeko nshinga ryemerera buri munyarwanda wese uyumvamo ubushobozi
gusaba abanyarwanda bakamuha izo nshingano. Ntabwo ari umuntu ku giti cye ubigenera uwo yishakiye. Nta nubwo ari n'abanyamahanga baduhitiramo. Abanyamahanga bashobora kugaragaza amarangamutima yabo, ariko sibo badushyiriraho abayobozi. Kuba abanyamahanga bashobora kumva ibitekerezo by'umuntu bakagaragaza ko biboneye, kubakurikirana aba politiki mpuzamahanga n'ibisanzwe muri politiki, ariko sibo baduhitiramo. Kuba hari abanyamahanga bumva politiki yanjye ndetse n'abanyarwanda bumva politiki yanjye si icyaha. None se sinabonye muri FPR harimo n'abashinwa bari mu nama zo kwamamaza umukandida wayo, neza twavuga ko bari baje kudushyiriraho perezida. Twese dukwiye gushishikazwa no kubungabunga amahoro mu gihugu cyacu, kuko niryo shingiro rya byose. Niyo mpamvu nongera gusubiramo ko urubyiruko rwacu rugomba gushishikarizwa gushaka icyiza muri mugenzi warwo, aho gushishikarizwa guhangana. Urubyiruko rwacu rutozwe guhangana mu cyiza, aho guhamagarirwa guhangana n'abo bamwe babona nk'abanzi b'igihugu. Nta munyarwanda wakagombye kwitwa umwanzi w'igihugu, kuko nta kindi gihugu afite kabone niyo yaba afite ubundi bwenegihugu. Abafite inshingano z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ni kimwe n'ababyeyi mu muryango. Baba bafite inshingano zo guhuriza abana hamwe aho kubarekera iyo batataniye. Bafite inshingano zo gukuraho impamvu zose zitatanya abanyarwanda. Nta munyarwanda wakagombye kuba ahunga uyu munsi igihugu cye, nta n'umunyarwanda wakagombye kuba ari hanze yitwa impunzi. Igihe tuzakuraho izo mpamvu zose zidutatanya nk'abanyarwanda, tuzaba dutaye intambwe yo kwiyubaka nka une nation. Twinjiye muri manda y'imyaka itanu. Ni igihe cyo kugira ngo twese abanyarwanda turusheho kwiyumvisha ko dufite inshingano zimwe n'uburenganzira bumwe ku gihugu cyacu, tukagomba no kubishishikarira kugira ngo tubishimangire. Muri iyi myaka itanu ije, nidushyira imbaraga mu kubahiriza amategeko y'igihugu cyacu, duhereye ku itegeko nshinga kwiyubakira ingabo ikingira amahoro mu gihugu cyacu. Twihatire gushyira imbere inyungu rusange z'igihugu cyacu kurusha gushyira imbere inyungu zabo twibonamo, zabo twiyumvamo, tukumva ko abandi bagomba guhezwa. Niduce akarengane, tukarwanye aho kava kakagera n'ukimitse uwo ari we wese. Niturwanye ubusumbane mu buzima busanzwe bwa buri munsi bwa buri munyarwanda. Ntusange hari abarya bafite ibya mirenge, abandi barimo bicira isazi mu jisho. Nitwakirane mu bitekerezo byacu binyuranye abayobozi bijya gutega amatwi abo bayobora, n'abayoborwa mu byubahiro bagomba abayobozi babo bababwira ibyo babona bikwiye gukosorwa mu buzima bw'aho bari, kugira ngo iterambere, amahoro n'ituze bigere kuri buri munyarwanda. Twitoze umuco wo kujya impaka zubaka. Gutegura ejo hazaza h'igihugu cyacu ni no gutegura uko ubuyobozi bw'imiyoborere mu gihugu cyacu bwavugururwa mu bihe biri imbere, mu buryo budufasha gukomeza kwimakaza amahoro mu gihugu cyacu. Ni ngombwa gutegura uko twubaka inzego zikomeye mu gihugu cyacu. Ibitekerezo binyuranye muri politike, ibyiciro binyuranye bigize umuryango mugari wacu nk'abanyarwanda, bigasorokirwa mu nteko ishinga amategeko, akaba ariho babonerwa n'ibisubizo. Iyo nteko ikadutorera umukuru w'igihugu ugomba kuzajya aduserukira. Guhindura imivugururire y'imiterere y'ubuyobozi mu gihugu cyacu ni kimwe mu byadufasha kubaka demokarasi ijyanye n'amateka n'umuco n'imiterere byacu nk'abanyarwanda. Mbifurije mwese amahoro aturuka ku Mana.